Ese waba warabuze inzu? Reka rero uyu munsi nguhe inkuru nziza. Ukurikira Rwanda Real Estate, ntabwo wabura inzu, ndabikubwiye. Uyu munsi rero turi Kabeza. Kabeza murabona ari Kabeza ireba muri Kagarama, mwahabonye hariya ni mu Kagarama, ni Kabeza ireba Niboyi. Uvuye hano kuri iyi nzu ni minota 10 ugera Niboyi. Reka mbereke inzu ya miliyoni 150 nziza cyane. By'ukuri rero iyi nzu yacu nababwiye ko ifite ibyumba bine, toilette eshatu ndetse na office. Ni inzu ifite parikingi y'imodoka enye zaparitse neza. Twabwiye ko iri kuri kaburimbo, dore ngira niba yibanyerekere, iri kuri kaburimbo. Reka dukomezemo tubereke ubwiza bw'iyi nzu yacu. Murabona ko ifite ibaraza ryiza cyane riri well designed. Umuryango ifite, reba umuryango ifite. Ino nzu ni nziza cyane rwose, ifite salon nziza, murayibona ni salon nziza cyane rwose. Tukiva muri salon tugiye muri salle à manger, hanyuma duhite tujya mu gikoni. Dore ngiki gikoni mwakibonye. Hanyuma video irambuye murayisanga kuri Rwanda Real Estate. Murakoze cyane.